Neza. Numvaga nshaka kubasangiza ijambo rimwe rivuga riti: "Vuba aha cyangwa se kera muri ubu buzima uzisanga uri mu kibazo kimeze neza neza nk'icyo wigeze guteza mugenzi wawe, kugira ngo wumve neza koko niba byaramukomereye cyangwa se yarakabyaga." Rero buriya buri gihe cyose gisobanurwa n'ibintu urimo kunyuramo. Igihe buriya gisobanurwa n'ikintu uri kunyuramo. Igihe kigenda gake iyo utegereje, igihe kirihuta iyo wakererewe, igihe kirapfa iyo ubabaye, igihe kandi kiba gitoya iyo uri mu byishimo, iyo wishimye, igihe ntikirangira iyo uri mu mubabaro, igihe kandi ntikirangira iyo wabuze icyo gukora. Buri gihe igihe gisobanurwa n'ibyiyumviro byawe ndetse n'uko wumva umeze mu mitekerereze yawe. Igihe ntabwo gisobanurwa n'urushinge rw'isaha, igihe ntabwo gisobanurwa n'iminota cyangwa se amasegonda, ahubwo gisobanurwa n'ibihe wowe urimo n'umutima wawe. Rero nagira ngo nkubwire nti ndumva nakwifuriza kugira ibihe byiza, usibye ko nabyo bidahoraho, ibintu byose ni up and down, ni hasi no hejuru, kuko buriya n'umutima uko utera uzamuka umanuka, utera uzamuka umanuka, niko bisobanura ko ubuzima butari hamwe. Ubuzima ejo uba umeze neza, ejo ukamera nabi. Ntabwo ibintu byose bihora ari umubabaro, nta nubwo ibintu byose bihora ari ibyishimo. Ibintu byose bigenda bizamuka bimanuka bimanuka. Ibintu biba kimwe iyo wapfuye, kuko n'umutima uhita uba umurongo uhagaze, ntabwo uba ukigenda hejuru no hasi ujya uhura n'ibintu byinshi cyane. Rero ndumva aricyo nagusangiza, numvaga aricyo nakubwira. Kandi nagira ngo nkubwire ni niba ufite umubabaro mwinshi mu mutima wawe, niba kandi amarira menshi arimo gutemba mu maso yawe, ibuka ibintu bitatu. Ibuka uti: "Imana iri kumwe nanjye, Imana iracyari kumwe nanjye kandi izahorana nanjye." Ibyo nubyishyiramo kandi ukabitekereza kandi ukabyumva neza, icyo gihe umubabaro uzagabanyuka mu mutima wawe, wumve ufite amahoro kuko uri kumwe n'Imana. Imana niyo mugenga wa byose, Imana niyo iba iri kumwe natwe, kuko ijambo ryacu rivuga ngo ko Imana iri kumwe natwe umubisha wacu yava he? Ni ukuvuga ngo iyo uri kumwe n'Imana umubabaro uragabanyuka. Yego, ntabwo ushobora gushira kuko turi abantu, turi ku isi, nibyo tugomba gucamo kuko nibyo yaduteganyirije ko ducamo, byose ibibizi. Niyo mpamvu niyo wahura n'umubabaro mwinshi wowe ukumva wowe utakiyizi, ukumva wowe utakitekereza, icyo gihe Imana iba ibireba kuko iba ibizi, iba izi icyo ishaka kukwigisha, iba izi impamvu ya byose, iba izi impamvu uca muri ibyo bintu. Rero kandi ibyo urimo gucamo muri aka kanya ni ubuhamya bukomeye buzakomeza abandi kandi nawe bukagukomeza mu gihe kizaza. Ubwo buhamya nibwo buguhereza ubwenge bwo gukora ikindi utekereza gukora, kandi ubwo buhamya bushobora kukugeza ahandi hantu hakomeye bitewe n'icyo Imana yaguteganyirije. Rero nshuti yanjye, numvaga icyo gihe numvaga nshaka gusangiza iryo jambo. Wowe iturize, niba uri mu mubabaro iturize, senga, wihe amahoro kandi ugabanye amagambo, ugabanye amagambo, kuko hari igihe abantu dukunda kurwana no kwemeza abandi, dushaka kubemeza ngo ubabwire uti ibi ngibi bimeze gutya. Ntabwo wenda bishobora kubaho kenshi iyo umuntu yakoze nk'ikosa ashaka kubwira umuntu ngo ntiyarikoze, we ntabyemere, ntabwo ushobora kumwemeza, kuko umuntu wese yumva icyo ashaka kumva, yumva icyo yatekereje kumva, ntabwo wowe wabimwemeza. Ahubwo tegereza, igihe kizabimwemeza, n'Imana nayo ishobora kubimwemeza. Wowe gabanya amagambo, witurize, wihe amahoro mu mutima, usenge kandi wumve utuje kuko Imana iri kumwe nawe. Icyo gihe rero bizagufasha kumva umerewe neza mu mutima, kumva ufite amahoro yo mu mutima, kandi amahoro yo mu mutima nicyo kintu cyiza nabonye gishobora gutuma umuntu yumva atekanye mu mutima. Wowe iturize, wumve ko Imana iri muri control, Imana iri muri control, Imana irimo gukontorora. Abenshi tujya tuvuga tuti ngo Imana isinziriye twese twashira. Yego koko nyine Imana iyo uyibagiwe nta kintu ubura, icyo nawe uba wibagiwe, kuko Imana niyo iguha byose. Imana hari igihe ugukorera akantu ukavuga uti koko iyi ni Imana, kandi ukabyemera, ahubwo ukaguma winangiye umutima. Rero. Ndumva ashaka kuguhumuriza wowe ubabaye, ndumva ashaka kuguhumuriza wowe ufite agahinda, ndumva ashaka kuguhumuriza wowe wumva byanze. Ni ukuri birashoboka pe, birashoboka ko Imana yabihindura bikaba byiza cyane kurushaho. Rero wowe wikica intege, wikumva ko birangiye, wikumva ko byarangiye washize, cyangwa ngo wumve koko hari igihe usenga koko abo mwasenganye ukabona barashubijwe wowe ukagumaho. Yego koko birashoboka, ariko buriya Imana niyo ibizi impamvu. Yego ndakumva agahinda kawe birakomeye, ariko wowe iturize, iturize, igihe hamwe n'Imana bizasobanura byose. Murakoze.